icyo nsoreza ko dufite inyandiko prezida wa Repubulika y'u Burundi na chef d'état major umugaba w'ingabo hari umugaba w'ingabo hakaba n'umugaba w'ingabo w'ikirenga bashyizeho umukono imbere y'abandi bakuru b'ibihugu bo mu karere bemeza ko redi tabara iba muri Congo iyo yonyine n'uwayihera avoka hano ati ngiye bati tugukira ko abantu byo kuburana uriya rubanza akagenda afite iyo nyandiko akagera mu rukiko aho barize bati turebe ibi nibi nibi batari ko ba president banyu chef d'état major na president republika bo bavuga ko biba muri Congo dore aho babisinyiye iyo nyandiko bayibirundura bate iyo nyine hagira n'undi dossier ujyana ugafata inyandiko aho president w'u Burundi na chef d'état major yo basinyiye bavuga ngo redi tabara idutera iturutse mu Burundi ukabana shakaho bagiye nabo bohereza ingabo zabo nkuko u Rwanda rwiye kuzohereza muri operation umoja wita ari cyo kibajyanye kurwanya redi tabara bigeze baza kwirwanya mu Rwanda kandi nyuma yaho ngira ngo wenda abadukurikira shano ko tavuga wenda u Rwanda rwitera inkunga ru iri muri Congo ariko umukuru w'igihugu ko kuki se byo yaravuze ngo bafite ibiro mu Rwanda ngo bakorera mu Rwanda none se ko yabivuze ko atigeze ba address rubavuze musanze se kuganira ari mukuru arinda turaganira no wenda no kuzindi ngingo zireba u Rwanda cyane cyane muri kano karere havuzwe ibibazo by'u Rwanda n'u Burundi Burundi bukomeza gushinja leta y'u Rwanda yuko ishyigikiye umutwe wa Redi Tabara ndetse bakanagereka ku Rwanda ibitero bya Redi Tabara byabaye mu Burundi hanyuma rero bishingiye ku byo bitero leta y'u Burundi yashinjiye y'u Rwanda imiryango itandatu itegamiye kuri leta mu Burundi yerize u Rwanda mu rukiko rw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba isaba ko rwacibwa indishyi ingana na miliyari eshatu z'amadolari ni nka 63% hafi ingengo y'imari y'u Rwanda so iyi miryango rero isaba ko ayo mafaranga yahabwa bagizwe ingaruka n'igitero u Burundi bivuga ko leta bara yabugabyeho mu kwezi k'ugushyingo umwaka ushize kandi bikaba bibaye mu gihe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yarutse kuvuga yuko igihe kuri Jeune Afrique yuko ngo amakuru inzego z'ubutasi z'u Rwanda zamenye ariko cya gitero u Burundi buvuga ko cyagabwe mu gatumba sinzi ko babisoma nta kigize kibaho kahubwo ngo ari ibihimbano byakozwe mu rwego rwo kugira ngo basige u Rwanda icyasha icyo kirego cyo u Rwanda rwacyakiriye gute ndetse rwakimenyeshwa bihagaze gute yego ibyo ngibyo tutabitindaho ibirego bya suvuze imiryango itegamye kuri leta yego ari ikirego guverinoma yatanze byo nabyumva nagira icyo bivuga iyo ndavuga guverinoma y'u Burundi ariko bagishingira ku byo guverinoma y'u Burundi yashinje u Rwanda papa ngira ngo ese reka tubanze tugire umuntu yanareba muri kubirebana n'ububasha oye ni ifite uburenganzira bwo kurega leta runaka icyo ni kimwe iki kizigwaho icya kabiri nagira ngo wenda dusobanure n'abatwumva babyumve ubundi ujya mu rukiko nka ruriya navuga mpuzamahanga nubwo ari ku rwego rw'akarere iyo warangije imanza mu nkiko z'imbere mu gihugu urubanza rwarabaye itegeko kireka na procedure zarahindutse kuva mvire mu bushinjacyaha urubanza rwarabaye itegeko nubwo ngo warahereye ni warahereye mu rwibanze urajuriye ugarukiye ahubwo ngomba kugarukira mu bujurire ni warahereye mu rukiko rwisumbuye ugiye muri hotukuru ugarukiye muri hotukuru cyangwa kuri d'appel gutyo urubanza rwamara kubitegeko akaba ari bwo urujyana mu rukiko mpuzamahanga cyangwa rw'akarere reka dufate urugero kugira ngo n'abantu babyumve ntabwo bibuka amasezerano y'u Rwanda n'ubwongereza abantu bayasinye indege ihagaritswe ntabwo ihagaritswe n'inkiko zo mu Bwongereza n'urukiko rw'uburenganzira bwa muntu rw'i Burayi kubera ko rwabanje guca mu nzego zose birangiye mu Bwongereza babona kujya ku rukiko mpuzamahanga mwamwarumvise se urubanza abo bantu baba barareze mbere na mbere mu Burundi bakarega mu nzego zabo zose urubanza rukaba itegeko barangiza kubate oke twenda turatsinzwe ntitwishimye reka tujye ku rukiko rw'akarere deja aho ngaho harimo ikibazo
niyo mpamvu navuga nti nta nuko umuntu abyinjiramo kumenya ni no kumenya niba hariya ONG yari yose nimweza akavuga gashobora kuza ONG yose yari yose ivuga ngo ndarega leta hanyuma rero impamvu navuze ndizimbi wabikomojeho ko wavuze ko n'inzego z'ubutasi z'u Rwanda cyangwa se na leta nayo ifite ibimenyetso bigaragaza yuko gutya reka dufate ikintu kimwe gusa cyonyine twarabiganiye inshuro nyinshi si wowe n'abagenzi bawe guverinoma y'u Burundi mu byo yavuze ko ari nabyo ni naho rwose nsoreza kutajya muri menshi ko bavuze ko ariho bahereye yigeze babwira aho abateye baturutse mu Rwanda binjiriye umupaka wariwo reka dufate icyo cyonyine ba uvuze ko bareze bashingiye ku byo guverinoma yabo yabwiye yigeze babwira umupaka baba barinjiriyeho bavuye mu Rwanda icyo nsoreza ko dufite inyandiko Perezida wa Repubulika y'u Burundi na chef d'état major umugaba w'ingabo hari umugaba w'ingabo hakaba n'umugaba w'ingabo w'ikirenga bashyizeho umukono imbere y'abandi bakuru b'ibihugu bo mu karere bemeza ko leta itabara iba muri Congo iyo yonyine n'uwayihera avoka hano ati ngiye bati tugukira ko abantu byo kuburana uriya rubanza akagenda afite iyo nyandiko akagera mu rukiko aho barize bati turebe ibi n'ibi batari ko ba president banyu chef d'état major na president republica bo bavuga ko biba muri Congo duraho babisinyiye iyo nyandiko bayibirindura bate iyo yonyine hagira n'undi dosiye ujyana ugafata inyandiko aho president w'u Burundi na chef d'état major yo basinye bavuga ngo leta itabara idutera iturutse mu Burundi ukabana shakaho bagiye nabo bohereza ingabo zabo nkuko u Rwanda rwiye kuzohereza muri operation umoja wita ari cyo kibajyanye kurwanya leta itabara bigeze baza kwirwanya mu Rwanda kandi nyuma yaho ngira ngo wenda abadukurikira ashobora kutavuga wenda u Rwanda ruyitera inkunga ruri iri muri Congo ariko umukuru w'igihugu kuki se we yaravuze ngo bafite ibiro mu Rwanda ngo bakorera mu Rwanda none se ko yabivuze ko atigeze ba address rubavuse musanze se rwamagana hey ese rurarukiye kubundi u Rwanda rurufata gute kuko hari n'ibindi birego bijyayo bitari by'ibihugu twazabiganira kuko ndumva hashize igihe kirekire ndumva nari nkiri mu bushanze hari ibyemezo bigeze gufatwa na guverinoma y'u Rwanda kuri ruriya rukiko ariko n'umuryango n'ubundi u Rwanda rubamo ariko nkuko bigiye baha amasezerano runaka burya amasezerano ushobora kuvuga uti aya masezerano mwari amasezerano yose sinyemeye cyangwa se izi article iyebyiri eshatu ngewe ntago nzemeye twazabiganira aho kugira ngo tubwire abantu amakuru atari yo uko ruhagaze impamvu nari mbibajije nuko hari n'umunyarwandakazi Ingabire Victoire Muhoza nawe ngo yatanze ikirego muri ruriya rukiko si ubwa mbere ariko yego nibyo nkubwira nti byazakabaye byiza dukoze ikiganiro umuntu akinasenye akameza neza position y'u Rwanda kuri ya rukiko n'amasezerano na rugenga bimeze gute kuko ibi birahari ntago ari ibanga ariko gusa tugarutse kuri icyo wavugaga ngo haye ibibazo bibiri wagumye umuntu wese yakwibaza uzavuguruza ute president wa Repubulika y'igihugu cyawe na minisitiri w'ingabo barangije kwemeza ko leta itabara iba muri Congo ubwo noneho dushatse no kujya gushaka ibindi bimenyetso bisanzwe byo ntibyabura ariko ubwo biraho ngaho nyine sinzi niba n'urukiko runo afite ububasha bwo gushyira mu bikorwa ibyemezo ruba rwafashe nibyo nabyo nibyo abantu bazaganiraho bakareba kuko hari kuvuga ngo we barakuregeye kuvuga ngo we bafashe icyemezo kibaye itegeko kigomba gushyirwa mu bikorwa gute niba hari igihugu kitakemera cyangwa ari ibyo kitemera mu masezerano ibyo ngibyo nabyo byagakwiye kuganirwa bigasobanuka neza n'abanyarwanda bakajya bamenya ngo iyo bavuze ngo bareze u Rwanda muri rukiko biba bizagenda gute u Rwanda ruhagaze hehe ntabwo twasa tuvuze ku bijyanye n'abimukira twavugaho ibintu wenda bibiri icya mbere hari amakuru kuvuga yuko ari umwimukira wageze mu Rwanda ibyo ngira ngo leta y'u Rwanda yarabyemeje ariko bagasobanura bati biratandukanye hari abatabyumva neza bitandukanye gute ko ari umwimukira kandi avuye mu Bwongereza akabaje mu Rwanda kandi n'ubundi mu masezerano mwasinye nta rutonde rwatanzwe itandukanye ruri hagati y'umwimukira wa mbere waje n'abandi bagomba kuza ni iriye itandukanye n'uko reka duhere ku masezerano amasezerano avuga yuko umuntu
uzagera ku butaka bw'Ubwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko azoherezwa mu Rwanda dosiye ye igatangira kwigirwa hano dosiye ni ukuvuga azabona ihe state ese ni impunzi ni umwe mukira arasaba gutura mu Rwanda cyangwa sabuze muri ibyo byose arasubira iwabo urumva hari ibisubizo bine cyangwa bitanu mwangira mbisubiramo yageze mu Bwongereza mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko dosiye ntiyizwe ahise azanwa mu Rwanda dosiye yigiye hano naho uriye yinjiye mu Bwongereza mu buryo bwemewe n'amategeko yasabye visa arayibona ngira ngo anza visa y'akazi ariko visa urabizi igira igihimara yishize yaba ari akazi yaba ari umunyeshuri usaba ko bakongerera igihe ushobora kubisaba bakabikwima iyo babikwimye ubundi ni igihe gisigaye nta visa usigaranye usubira iwanyu cyangwa se ukaguma ahangaho mu buryo noneho bunyuranyije n'amategeko ariko wahinjiye mu buryo bwemewe n'amategeko ushobora guhindura ugasaba ubuhungiro yusabye ubuhungiro ntibagusubiza iwanyu uravuga ati iyi dosiye nayo tugomba kwiga ariko biragoye kugira ngo uvuge ngo navuye mu rugo nidegembya njya muri ambasade y'igihugu runaka bampa visa ndategereje igisubizo kiraza kiza kimbwira ko nyibonye nyura ku kibuga cy'indege cy'iwacu ikibuga cy'indege kirengundwa nande na guverinoma guverinoma irambona ko ngiye guhita hari abapolisi hari immigration hari abasirikare bose mbaca imbere ndahita nemenye ndagenda hanyuma visa ni gushirana ngo hindure uvuge ngo mbaye impunzi savuga kati ko ujya kuza hano ko waje kumugaragara ugaca mu nzira zose ahubwo hari n'abategetsi bakugaragiye uhunze iki bo hari icyahindutse icyo gihe byashoboka ariko ntabashe kugaragaza impamvu ubwo nyine urajya muri administration yose ubunzi babuguhe ubuhungiro babuguhe cyangwa se babukwime we ntago yabubonye bati igisigaye ni iki ubundi uko bigenda wenda abantu ntibabizi ibira bihugu by'Uburaya iyo abantu barangije procedure zose nta kindi gisigaye baba bagomba kubasubiza iwabo ariko mbere yo kubasubiza iwabo bohereza urutonde niba ari muri Malawi cyangwa se muri Aziya Singapore batara hari abantu banyu bari barahungiye hano procedure zose zararangiye zabaye itegeko turashaka kubagarura y'igihugu nyirabantu kitavuze bahera mu girahiriro ntushobora gufata indege ngo ugende ubagweho ngo ubazaniye abantu mu byumvikana bagafate okay urwo rutonde twacikinze koko twari twagenzuye n'abacu mubazane batakwemereye biba ikibazo kandi ibihugu bigiye bibihorera noneho rero niba nawe bakubwira ati urasubira iwanyu ati reka da ati nyenda ashaka kujya mu Rwanda byanze bikunze n'uvuga ko na dosiye nabo bayohereje hano immigration irayiga cyangwa se babifitiye uburenganzira abatoke ibyibaze tubonye uyu muntu yaza kuko n'ubundi abimukira basanzwe baza baraje muri Libya bavuye muri Libya baraje bavuye muri Afghanistan baraje bavuye muri Sudan simbo ni impamvu ngo ataza ibaze ariko batwoherereje dosiye bavuga ngo ariko uyu muntu ngo ni umuteroriste ngo ni ikihebe ubwo se urumva twavuga ngo naze bivuze ngo rero no kugira ngo azi nuko babona ko no muri dosiye bati uyu nguyu wenda kuko afite ibindi bibazo ntacyo yindi kibazo gihari naze nguko uko yaje abyihitiyemo kuko yagombaga gusubira barambwe gusubira iwabo biratandukanye rero we yahinjiye mu buryo bwemewe n'amategeko amategeko aza kumugonga kubera ko ibihe byo kwaguma byarenze ashaka kongeza ibihe biranga asaba ubuhungiro biranga bati subira iwanyu kandi noneho icyo ntari nibagiye kuvuga nuko ibihugu by'Uburayi bya Ufaransa bya Bubiligi bya Ubwongereza iyo abantu ibihugu byemeye kubasubirana bakemera gusubirayo hari amafaranga babagenera ibihumbi bitatu bine bitanu by'amapawundi cyangwa by'amayero kugira ngo nibagere iwabo babashe kugera aho bahera basubira mu buzima busanzwe uriya rero yaraje we ni muri ubwo buryo yaje araza arakirwa ubwo nawe ntago azapfa kuguma kuri teritwari cyangwa ku butaka bw'u Rwanda agomba kuzavuga ati ndashaka kuba umwimukira ndashaka kuba gutura ndashaka kuba impunzi ibyo byose inzego zari zo kubyiga zirahari zifate icyemezo hanyuma mu gusoza rero ntitwagenda tunavuze ku cyemezo bwacyo kohereza abimukira mu Rwanda hagiye habaye imanza nyinshi zitandukanye ariko ubu ngubu habuze urundi rubanza aho sendika y'abakozi bo ku rwego rwo hejuru mu Bwongereza nabo batanze ikirego bafusaba yuko icyemezo kitashyirwa mu bikorwa
birangira hazi ibindi hazi ibindi ibyo ntibishobora kuzabura kugeza igihe umuntu wabera azazanirwa hano ariko none no kureba uburyo bikorwa sendika y'abakozi se irajya gutanga ikirego ifitemo izihe inyungu kuko umucamanza azabibaza nta muntu ujya mu rukiko adafite mo inyungu muri kirego atanze ni buri sendika y'abakozi w'umukozi haro nk'umukozi bakujyanye mu Rwanda ariko umuntu wabonye urupapuro umubwira ngo ejo nejo umuntu uzajyanwa mu Rwanda n'uyu munsi mu bimenye nubwo byabaye itegeko nta kizamubuza kujya mu rukiko noneho najya mu rukiko kugira ngo tubisondereho gake y'abantu babyumve tutagiye mu bintu byinshi nawe ugomba kwerekana abatwenda ni mpamvu ki wumva utajya mu Rwanda bamubajije ikibazo nk'icyo ni ikibazo mbajije cyoroshye ariko ni ikibazo agomba gusubiza umucamanza kuko we nta mucamanza ntazirwa bitinda ku nyungu aba ati afite inyungu muri urubanza ikemezo cyafashwe niyo kireba nagira ngo abantu babitandukanye neza n'ibyo ngibyo bivuze bya sendika